Umugani ugiye iburyasazi. Kera habayeho umukobwa bamushyingira iburyasazi. Nyirabukwe agize ngo aramuhereza isazi yatetse, nyiramama wanjye aranga ngo iwabo ntibarya isazi. Bukeye nyirabukwe yenda akabya ashyiramo isazi. Arapfundikira atereka ku ziko. Ahamagara umukazana we aramubwira ati, mwana wanjye ngutwo utuboga twa sobukwe, uramenye ntidushirire, ucanire neza. Nguwo n'umunyu uze gushyiramo, twe tugiye guhinga kure. Nuko nyirabukwe yegura isuka akurikira abahinzi mu murima. Wa mugeni aherako yegera iziko aracanira. Isazi zimaze guhwana, igihe cyo gushyiramo umunyu kigeze, awushyiramo. Ageze aho yenda agati akozamo ararigata ngo yumve uko bimeze. Akojeje ku rurimi yumva biraryoshye. Atereka akabya hasi akomeza gukozamo agati arigata. Akabya kamaze guhora araterura arumika ku munwa. Rwumirana ubwo. Nuko yigungaho agakono kamubayeho ingunga. Igihe cy'amahingura kigeze birashyira, nyirabukwe araza. Ageze mu rugo ahamagara umukazana we ati, mbe nyamwari? Undi yitabira mu gakono ngo wuuu, ngwino unture. Wuuu. Nyirabukwe ageze aho yinjira mu nzu asanga agakono kumiye ku mukazana we, aratangara ati, byakugendekeye bite? Undi abura icyo avuga ati wuuu. Nyirabukwe akamukuraho, aragenda azana izindi sazi arateka, ashyiramo umunyu. Igihe cy'ikaraba kigeze ntiyirirwa abaza umukazana, amuhereza amazi arakaraba, kuko yari azi ko yavuye ku izima. Nuko ashyira aho ngaho bararya. Ngaho umugani wakomotse ngo ugiye iburyasazi azirya ari mbisi. Sinjye wahera, hahera umugani. Umugani w'imbeba y'inyamerwe. Imbeba yakuviriye mu mwobo itangira kuzerera ishaka icyo yarya. Iribwira iti, nzi ubwenge no kunshuka biragoye, kuko nizera bake, ntawe ushobora kumfata. Yikoza hirya yikoza hino, izerera inzu yose, ariko iheba icyo yicira isari. Inyarukira mu kigega, ihingukira kuri Rwagakoco. Irahagarara irashishoza, yitegereza uwo mutego, irawuzenguruka. Iratekereza iti, nta kabuza ubu ni ubucakura abantu bahimbiye gufata imbeba. Ariko bararushywa n'ubusa, njye ntibazamfata. Ihanga ijisho kuri wa mutego, ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure. Iti, nta kabuza dore ikizakora ku mbeba. Dore akaryoshye bavuze, ninkoraho biraba bishize. Ibyo ari byo byose ariko sinabura kurwegereza utuzuru ngo ninukirize, kuko ruhumura neza. Yomboka buhoro buhoro yegera Rwagakoco. Imbeba yawe iratekereza iti, mbega ukuntu abantu bagira ubwenge buke, bibwira ko nakora kuri ririya shyano. Henga nzunguruke, ndetse ndibuze kugera kuri ruriya rugimbu ntacyo mbaye rwose. Irasotasota itera udutambwe duto, sinzi uko yakomye imbarutso, igiye kumva ngo koco, ifatwa mu bujana. Imbeba ikuka umutima ishaka kuyikiza, biba by'ubusa. Iba ihezemo ityo. Irajwigira itabaza zene wayo, ntihaza n'imwe, ahubwo nyir'umutego abaraje. Ayitegeza abana barayica, agatumbi bakajugunyira injangwe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo uhima ipfa arahava. Sinjye wahera, hahera umugani w'imbeba.